ubwoba ni inzira igana ku mutuzo n'ubwita guha amahoro y'ubuzima. Guhangana n'ibitwugarije niyo ntwari tugeza ku bisubizo. Bibi bisubizo byiza iyo twatsinze bikaba ibisubizo bibi iyo twatsinzwe. Rimwe na rimwe ku rugamba hari ubwo guhunga biba amahitamo meza azakugira intwari. Biba kenshi iyo tugeze aho ubuzima butwingingira kubaho. Nyamara twebwe turi kubwingingira ngo buturekure twigendere dutandukane nabwo. Amaso na roho ntibiba bikibona hazaza. Ubugeze ku iherezo ry'inkuru y'ubuzima bwawe. Ububona birangiye icyizere ntacyo gusa ijwi riba rihangana n'ibyo muri wowe. Rikubwira gukomeza ugahangana ndetse ukizera ibihe by'ahazaza. Kuko biba bibitse byinshi bitandukanye n'iby'amateka yakweretse. Mu byago nk'ibyo uba wibuka amagambo menshi yavuzwe n'abahanga. Ukumva wayagira umusingi w'ubuzima bwawe. Ariko umutima ukakwibutsa ko ibihurimo bitandukanye n'ibihe byabo. Ubusubiza amaso inyuma ukitekerereza isi n'abayo. Ineza ukayibagirwa ukisangira ibiba ari byo biganje mu bubiko bw'umutima wawe. Gushaka umutima wawe kuba kuri gutandukana no gushaka kw'amaboko yawe. Inzozi wizeraga ko zizaba impamo ziba ziri kuyongera mu kwifuza. Nk'umuntu ntacyo uba ukimariye ndetse kwinginga ibisekuru ngo byikubita imbere ya rwagisha. Amavi yabyo n'ayawe bikoboke ariko ubone gutabarwa kwawe. Intwari ibisigaye yatabara ubuzima bugeze mu majya angana gutyo ni imwe. Aba ari ukwizera gusa. Ukizera ibyo utabona ko bizabyara ibigaragara. Ubuzima bwari bupfuye bukagaruka. Akuka kakagaruka ejo hazaza hakabaho. Uwo baciraga urubanza rw'uko atazabona izuba ry'ejo yarahawe akazina kambara ubukeye. Bakamubona azanzamuka akongera guhangara isi ari guhumeka. Twese twari twakutse umutima twibaza iherezo ry'uwo mukino wabereye hagati y'umwami w'ishyamba na Munyana ndetse na Gakuru. Munyana arakomeza ati ubuzima iyo bugiye kurangira uratungurwa. Umutima wa Gakuru wateraga ubwoba urusaku rukuzura mu matwi yanjye. Ubwoba bukanyuzura umutima. Nafashe akaboko ka Gakuru ndamubwira nti hunga intare itaratwegera twembi tudapfa. Naramusunitse mwinginga ngo agende sinari nzi icyerekezo ndi kumwoherezamo. Kuko gutontoma k'umwami w'ishyamba kwanzaga ishyamba ryose. Umutontomo nawumviraga impande zose z'ishyamba nkumva urupfu rutugeze ku bitsi. Nakomeje gusunika Gakuru aranga arambwira ati ntabwo nagusiga wenyine ngwino tujyane. Mu gihe turi kuburana intare yari imaze kuwegera. Intare yari ishonje kuko gutontoma kwayo kwashakaga inyama mu kanwa kayo. Gakuru yari ari gutabaza asakuza cyane ati mudutabare mudutabare. Ijwi rye ryari ryuzuye agahinda. Ngerageza gutunganya ubwonko nshaka icyo twakora kuko kwiruka ntabwo byari bigishoboka. Nibutse mu migani yose mama yaduciraga tukiri bato. Ntaho yigeze atubwira ko intare yuriye igiti. Nafashe Gakuru ndamubaza nti saha hafi hari igiti kirekire. Gakuru n'ubwoba bwinshi ati yego. Ndamubwira nti urira ugere mu bushorishori. Gakuru yahise anca mu ijambo arambaza ati wowe ururira gute. Naramubeshye nti kurira ibiti ndabizi, wowe urira ndaza ngukurikiye. Gakuru yemeye atanduhije nuko yurira igiti ari nako asakuza cyane ati ngwino wurire dore intare irakwegereye. Ngwino wurire dore intare irakwegereye. Yasakuzaga arira umubabaro ari mwinshi wuzuye ijwi rye. Imirindi y'intare nkumva iri guhamya mu mitima wanjye. Gakuru yamaze kugera mu bushorishori akomeza gusakuza ansaba kurira. Ariko sinari mbishoboye. Gakuru yagerageje kundwanaho uduti twumye agatera intare ariko biranga bibi by'ubusa. Intare ntiyari gutontoma kuko yari igeze ku muhigo wayo. Naciye bugufi ndapfukama ntacyo nari mfite cyo kubwira ibisekuru cyangwa Imana. Nagombaga kwakira urupfu. Nkuko byari bisanzwe mu muco wacu nagombaga kuvuga ijambo rya nyuma. Gakuru yari kurira atabaza cyane ubwoba ari bwinshi mu ijwi rye. Nanjye ari uko mu mutima wanjye nariruhukije nti ndakuruhutse wasi wensezeye kubana nawe.
ndetse n'imiruho yawe nakwinginze kenshi ngusaba kundeka nkasanga ibisekuru byanjye ukanzitira ariko ubu nta wankize inzara n'inyota ndikumva mu mutima w'uyu mwami w'ishyamba iri ni ryo herezo ry'ubuzima bwanjye gusa icyifuzo nagusaba nuko wamfasha iyo ngiye nkazareba ndashaka kubona data nkabona sogokuru n'ibindi bisekuru byose byabanjirije ku butaka bwacu ndakwingiza uzamfashe ndebe nkabona kuri kayigire nyogokuru w'abaryama n'abaseka batigize ndagusabye wa buzima w'umuvumo wampaye uwusigarane undeke ngende meze nk'abandi nanjye nzareba bo nkunda nari ndangije kwiganiriza amajanja y'intara ari kunkorakora ku mutwe ndasakuza nsezera kuri gakuru ngira nti humura humuriza amaso yawe ntabona ubugome bw'intare gakuru yari afite ikiniga cyinshi maze arambwira ati ngiye kuza kugutabara naramuhakaniye ndamusubiza nti n'ubundi ku iherezo twembi tuzapfa igihe cyari kuzagera tugatandukana muvandimwe twahujwe n'imiruho y'isi ndakwinginze wiza gumaho mu bushorishori nubwo ntahareba uzanserezerere ku muryango ndetse na mwene nyoko gakuru yaransezeye n'agahinda kenshi aturabeho munyana dutanye utambeshye kinzibagirwa uko wasaga n'urukundo rwose wankunze nge na mwene mama nanjye ndamusubiza nti urabeho ijwi ryawe nzarigumana ku mutima iteka warakoze kumbera inshuti nziza twasangiye urugendo n'imiruho y'ubu buzima warakoze warakoze cyane gakuru yaransubije ati nahumirije n'ubukiri muzima nkanguri intare yari yamaze kugera ku mubiri wanjye nacitse intege sinongera kuvuga ngo ntatera agakora agahinda nabaye nkuri kurata kuko numvishe ijwi ry'umwirongi umwirongi neza neza nk'uwa ntwari ubwo nari ndi ku muryango w'urupfu navuganye ijwi ryoroheje cyane urabeho rukundo nakunze ntubimenye nkaba ngiye ntabikubwiye uko navugaga iby'umwirongi wari uri kunsatira gakuru ari mu bushorishori bw'igiti numva aravuze ati dore wa muhungu ucuranga umwirongi aje kugutabara nari ndi kumva bidashoboka kuko umwami w'ishyamba ntacyari kumukura kuri ku nyama yamaze kurigata amaraso yayo intwari yavugije umwirongi cyane nuko intare iramwumvira numva iteye intambwe intera umugongo ndakabakaba ngo nyikoreho menye ko iri aho hafi cyangwa yagiye nuko gakura amara impungenge ambwira ati ya ntare irigendeye ntwari nawe yacuranze umwirongi arambwira ati humura intare yagiye nari ndi kujojoba amaraso ariko ntacyo byari bintwaye kuko uburibwe bw'umubiri bwamirwaga n'ibyishimo byari byuzuye umutima wanjye gakuru yashatse ubwava mu giti biramunanira nuko ntwara zavuze umwirongi ambaza aturiya ninde uri mu giti nashatse kumwegera ngo nkoreshe ibimenyetso musubize umutima wuzura ubwo burambuza mbwira gakuru ntishaka kukuma no kuzumvure nakomeretse urukumbuzi nari mfitiye intwari rwari rwinshi cyane nari nshaka kumuhobera nkamukomeza nkamubwira amagambo yuzuye urukumbuzi akongera kumva gutera k'umutima wanjye nanjye nkiyibutsa impumeko ye igihe nabaga ndi mu gituza cye nabwo umubiri wanjye wari umushaka ubugome nakorewe n'abagabo bwari bukiri bubisi ntwari nawe yarahagaze ategereza ko ngira icyo mubwira araheba gakuru nawe yararangije kumanuka igiti yegera ntwari aramushimira ati urakoze urakoze kudutabara gakuru yaragiye gukomeza kumushimira ndamubuza mubwira nti wikwirushya ntabwo yumva keretse ukoresheje ibimenyetso nibwo yasobanukirwa kuri kumushimira gakuru yamugiriye impuhwe nuko aranyegera arambwira aturi yamwirongi we umufasha kuvugana n'inyamaswa arakomeza ati namwiboneye aganira n'intare yategetse intare kugenda iragenda ni umuntu mwiza ntacyo nari kumubwira namusabye ko yamfasha akankiza uburibwe ubundi tugashaka uko tuvaho gakuru yaramfasha anyicaza hasi ntwara araza anyicara iruhande impumuro ndayumva ndongera ndishima
umutima ukunda urategereza nubwo hashira imyaka ibihumbi uhora ukumbuye urukundo wakunze. Ubwonko bwakwibagirwa ibintu byose ntibwibagirwa urukundo rwatigishije umutima. Naho umuyaga waba wateje imihengeri mu nyanja, umutima wuzuye urukundo ntabwo uhungabana. Urategereza umuhengeri ugashira ntutuma utegereza hakurya y'inyanja yiheba. Ntwari nanjye twarakundanye, ariko amateka yahahise ndetse n'inkuru z'ahazaza ntabwo byari biri mu ruhande rwacu. Namaranye umwanya munini na Ntwari numva ntashaka kumwegera, ariko numva nshaka kumukoraho. Nari ndi kumva nshaka ko avuza umwirongi, ariko ntashaka kumutega amatwi. Nifuzaga ko impumeko y'ingumi iruhande, ariko we ntamushaka hafi yanjye. Amarangamutima yanjye yarari mu rungabanga, bo nibazaga icyo mfata n'icyo ndeka nkakibura. Gusa icyo ntari guhakana cyo nuko namukundaga urukundo rwinshi cyane. Gakuru ntiyatinze yazanye imiti anyitaho adasabye Ntwari ubufasha. Gakuru yakomeje ambwira ko ashaka gushimira Ntwari ndetse akamusaba kumwigisha kuvugana n'inyamaswa zo mu ishyamba, nawe akazajya azitegeka. Namusubije ko batabyiga ahubwo ari impano ibisekuru bigenera umwuzukuru wabyo, kugira ngo mu gihe cyanyacyo kandi gikwiriye azatabara ubuzima buri mu magi. Gakuru ntiyabyumvishe, yakomeje guhatiriza ambwira ko namenye uburyo bwo kuganira nawe, aramusaba kumwigisha. Tukiri gutongana Ntwari yavugije umwirongi ambaza ati, kuki uri kunyirengagiza, wahinduwe n'iki? Ikibazo nk'icyo cyashegeshe umutima wanjye, kuko Ntwari ntiyari azi ukuntu mfite byinshi byo kumubwira. Nkamusobanurira uko mukumbuye ndetse n'ingano y'urukundo mukunda, kandi nari mfite inkuru y'agahinda yanyumeye ku mutima. Numvaga nshaka kuyimubwira, ariko nari guhera he na wari umugabo. Umutima wanjye wari uremerewe, natinze gusubiza nibaza aho ndi buhere. Nuko Ntwari avuze umwirongi avuga ati, niba hari ikosa nagukoreye ibushize umbabarire, reka ngende. Gakuru ntabwo yasobanukirwa ibyo ari byo yagiye kubona, abona Ntwari arahagurutse agiye kugenda. Niyatse Gakuru ndahaguruka, nubwo nari ndi kuribwa aho intare yanteye amajanja. Ntwari yumvishe imirindi yanjye, nawe arahagarara amwegera ndimo gukabakaba. Numva ibiganza byanjye bimukozeho, intoki zanjye zabaye nk'izongerewe intege, nuko ndamuhobera. Nawe arampobera arankomeza. Gakuru yaratunguwe, kuko nibwo bwa mbere yarambonye nishimiye umuntu n'urukundo rungana gutyo. Ntwari yarandekuye avuza umwirongi arambaza ati, kuki wahindutse, wahinduwe n'iki? Aka gahinda mbona ko maso yawe, ninde wakakwambitse? Ibibazo byari byinshi, yaba yarazi inkuru yambayeho nyuma y'uko ansiga. Namufashe mu kiganza ndamusubiza nti, ni inkuru ndende. Arongera avuza umwirongi ambwira ati, ko uto iyo nkuru yaba ndende gute? Niteguye kukumva no kukumara intimba yahisha ubwiza bw'indoro yawe. Igihe uzaba witeguye nzaba mpari ngo nkumve. Amagambo nk'ayo yanyuze umutima wanjye, ndongera ndamuhobera. Ndamukomeza, nawe arampobera arankomeza. Gakuru yaratwegereye anyibutsa ikintu twembe twari twibagiwe. Arambwira ati, ndashonje, inzara igiye kunyica. Ntwari ntabwo yamenye ibyo Gakuru arimo kuvuga. Nafashe akaboko ka Ntwari nkoresha ibimenyetso musaba ko yatwereka ahantu twakura ibyo kurya, kuko iminsi yari igiye kuba ibiri tutararya. Ntwari yavugije umwirongi aransubiza ati, muhumure, ntago mwakwicwa n'inzara mundi mu biganza. Nasobanuriye Gakuru ibyo Ntwari atubwiye, Gakuru atangazwa no kumva nshobora kuganira nawe. Nuko arambaza ati, se ko numva atavuga ntavuge, wowe umuvugisha ute? Naramusubije nti, nibanga ry'inshuti. Gakuru ntiyabyemeye, yarambajije ati, gute waba inshuti n'umuntu muhuye bwa mbere? Naramwenyuye ndamureka, sinamusubiza dukomeza urugendo. Gakuru yagiye ambwira ukuntu yari yagize ubwoba igihe yabonaga intare iri imbere yanjye, nta gikoresho na kimwe afite ngo ahangane nayo. Yansobanuriye ukuntu byamuteye ubwoba, numva koko ababona babona byinshi twe tutazi. Ntwari yabonye uko tugenda tuganira, arambwira nawe avuze umwirongi ati, nimureke kumvugaho ndi kubumva. Yarashaka kunsetsa Gakuru ansobanuza ibyo avuze. Nuko ndamusobanurira, nyuma y'igihe kirekire turi kugenda, Gakuru yavuganye ibyishimo byinshi
ati dore ibiti byuzuyemo imbuto. Gakuru yarandekuye agenda yihuta asanganira ibiti birimo imbuto. Ntwari yegura umwironge wawe uvuza mbaza ati umwana ushimishije gutya wamubyaranye nande. Naramwenyuye sinamusubiza ndamwegera mucira amarenga ku biganza bye mubwira nti ndashonje nzanira ku mbuto nje. Ntwari yuriye ibiti bitandukanye byaraho mu kanya nk'ako guhumbya yanzaniye imbuto nyinshi cyane. Nuko anyicaza mu twatsi twiza ntangira kurya. Gakuru yaririye mu giti nta nubwo yarari kwibuka ko twazanye. Ntwari yongeye kuvuza umwironge anyibutsa ko ntigeze musubiza umugabo twabyaranye Gakuru. Namuciriye amarenga ndamusubiza nti Gakuru n'umwana nabyaranye nawe n'imiruho nahuriye nayo muri ubu buzima. Ntwari yagize agahinda nuko arambwira ati uvuze nabi. Umwana mwiza nkuriya ntabwo yavuka ku miruho. Namuciriye amarenga nti n'ubu udasanze mu miruho. Ubuzima bwanjye n'uriya mwana nta kindi kirimo uretse ububabare duterwa n'abantu. Ntwari yabonye tutakomeza guterana amagambo. Nuko arambaza ati se mama wawe na babyara bawe bameze bate? Uburibwe bw'umutima butuma wiyibagirwa ukabaho mu ishavu. Ntiwibuke ko ufite ababyeyi cyangwa abavandimwe yawe n'inshuti ntiziba zihari. Uba wumva uri wenyine urimo ibibazo urusobe yari ugushaka aho wahera ngo ugere ku bisubizo byagukura mu magi. Ntwari yamaze kumbaza gutyo nibuka ko nanjye mfite umuryango ntaza amahitire yawo. Ntwari yabonye ko ibitekerezo byanjye biri kure nuko arambaza atubaye iki. Umwirongi yawuvugishije agahinda ndamusubiza nti iwacu mu baryama hateye intambara. Abaryama basubiranamo bari gupfa intebe yo kuyobora urusisiro rwacu. Abenshi barapfuye abandi barahunga niyo mpamvu natwe twisanze muri aka gace mwahungiyemo. Ntwari yagize agahinda mbyumvira mu mwironge we ampumuriza ambwira ati hangani iwanyu baracyariho uzongera ubabone. Nakomeje kurya Gakuru nawe aratwegera nuko arambaza ati ese uyu muhungu ni uwacu cyangwa ni umusekati yigize? Namusubije ko atari uwacu ariko nta kibazo nta mpamvu zo kugira ubwoba. Nuko Gakuru nyicara iruhande dukomeza gusangira imbuto. Arambwira ati uyu mwironge we ni mwiza kuwumva nubwo ntazi indirimbo ari gucuranga ndikumva iryoheye amatwi. Namubwiye ko atari indirimbo ahubwo ari ikiganiro ndi kuganira nawe. Gakuru ntabwo yampaye amahoro yansabye kumusaba akamwigisha umwironge. Namubwiye ko nta mwanya dufite ahubwo tugomba gukomeza urugendo rwacu. Gakuru ambwira ko bidashoboka kuko ijoro ryari riri hafi kuza kandi inzira ntayo twari tuzi. Nabajije Ntwari niba hari aho twacumbika iryo joro. Ansubiza ambwira ko ntaho tugomba kugenda akaza muri iryo shyamba akaba ariho turyama. Ibi byose nabibwiye Gakuru nubwo twese dufatanya kugonda ko kazu ari nako inyoni ziri kubisa injereri. Ntibyatinze ijoro riraza nubwo Gakuru yambwiraga ko ari kubona ukwezi nge sinari nzi ibyo ari byo. Uretse kwibuka ikiganiro nagiranye na Cyizere ubwo yansobanuriye byinshi ku bimara amatsiko y'imiterere y'isi n'abantu. Ntwari yari yagiye guhiga ashakisha nsigarana na Gakuru. Ambaza byinshi ku mubano wanjye na Ntwari. Sinari kumubwiza ukuri uretse ko ntari no kumubeshya kuko urukundo rwacu nari maze kubona ko rudashoboka. Sinari nshaka gukomeza guhatiriza umutima wanjye ko njye na Ntwari bishoboka ko twakundana. Kuko intambara n'urwango rwari hagati y'imiryango yacu ntabwo byari gukunda ko dukundana. Najijishije Gakuru mwibutsa ko ntigeze murangiriza inkuru yakomotseho urwango hagati y'abaryama n'abaseka batigiza. Gakuru nawe yaributse nuko ansaba gukomeza kumubwira amaherezo ya Kayigiri. Ntaratangira kumubwira Ntwari yagarukanye umuhigo. Nuko dufatisha umuriro ubundi turawukikiza. Ntwari avuze umwironge ambaza ati kutambwiye nkuru ndende yazanye umwijima ku mboni y'amaso yawe. Kandi ari wowe watumye umutima wanjye wirukana icuraburindi muri wo. Ndagusabye mbwira utajyana intimba nk'iyo ku mutima wawe. Sinari nzi aho ntahera ngo muganire intimba yari imaze igihe incangura umutima. Gusa Ntwari yari we mugabo nakwizera.
nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri channel Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, bizagukundira ugakanda no kuri share. Ariko nyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusaburi ikihisha inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.